BTN TV kabisa twageze kuwa gatanu nwa gatanu rero wa mbere kwezi kwa kabiri cyangwa se gashyana nko mu Rwanda bivuga ngo abafaransa bavuga Februari mu gihe abongereza bavuga Februari ubwo rero tukaba tuje nyuma y'amakuru muri isoko ku gatanu nta camakizi bazihari ko bimeze kwa gatanu nta camakizi bazihari isaha isaha sitabwe amakuru avuyemo hahita hajya mu isengesho hazamo icyo bita igisomyo ni igisomyo njyewe nanjye uvuga ngo nirayi ahitazamo igisomyo igisomo cya Korowani ubundi ubwo ngubwo kivuye muri Rusasa umwanya wari uwacu natwe tukadutuye ariko ntumeze neza se urebye ndaho noneho iyo meze neza iyo noneho se duhwanye ni n'amakuru mashya aya makuru mashya kuko mu minsi yashize ntabwo byari birimo biragenda neza cyane ariko byo kwezi kwa kabiri ntabwo yagutangiye neza ako kuragenda kuza kuko na nimugoroba nabonye batangiye kuba informe gake gake bambonye se muri manya batakira te ubwoba nakuye ravuga ati se uyu no mungu ubunyiceye uburyo cyangwa ngo babampinduriye nageze ngo nageze ngo n'umutoza ashobora kuba ari kundi kuntu yabigenje uriya niwe bitanje eh nakubonye pe nakubonye uzamona neza neza mu mitozo kwa kabiri nibwo uza buri amfone ni kontozo kwa kabiri ariko nawe ngomba kuzaba ndiyo mitozo kwa kabiri zamutayaye nyomba kuzaba ndiyo rwose kare kitozo nabonye karasayidira cyane numvise meze neza n'amaryamye meze neza cyane eh kabisa n'ukora sport ntabwo ryamira kubera ko umuntu uri tayaye kuko ngiye jumatwe kuko ngiye jumatwe twahanye gahunda ya sa moya n'igice yahageze na 45 ngiye sa moya n'igice nahageze eh ari rutinya sport hanyuma rero twageze muri sport zone wabaje komeza za kumwe amizere kumeze ndiye ndiamforme rwose hanyuma abari kwibana bahita babyinjira tugire rero jiya sana ngumeze jiya sana amafaranga 200 yonyine kuri pome hangane nge mfite pome aho ufite umwembe hari icunga hari n'igizo izose ugomba no kuzifatanya gahitongera minkeri ubwo nubwo kubone mvuze hanyuma ubwo kubone rero uhita imaze kuzigira ubwo kubone ubwo ngo nubwo kubone n'umundi bwa jiya sana hanyuma rero sasa nyuma y'ubwo kubone amafaranga ugomba kuyigura ni amafaranga 200 amafaranga 200 rero uyigura ni amafaranga ushobora kuba ahantu hose wagenda ugasanga ari jiya sana uribuze kuyigura haba mu alimentation haba mu modoka agiye atandukanye haba mu ma supermarché haba mu makantine ahantu hose hose uzi bacuruza ibinyobwa uraza kugenda wasange jiya sana rero jiya sana ahantu hose waza kubihasanga uruganda rwacu ruherereye Kimironko ruguru ya Kigali Parent School niho umuhanda w'ijana na 35 ugiterera ha handi uzamuka tuvuge wenda baturutse ku mpande hasi ubungura umuntu kuva Kimironko uva mu mujyi Kimironko ruguru ni mu kaboko k'iburyo ku muhanda w'ijana na 35 bari tubona ni icyapa cyane ngo rero ni jiya sana ugura amafaranga 200 si hose cyangwa ntabwo cyanibeye cyangwa ngo aho ni kuri deposha kuko baravuga ko baba kuri special economic zone Kigali Rwanda aho ni depo aho ubwo uri kuvuga ni kuri office uvuze kuri office ugushaka kurangura n'ubundi ntara n'ubundi ni soke ni hibiri kuko sisi ndimo ndabwa kwejo nagiye nkasanga y'umuntu wayaguze amakarito yarazanye ka ka helix yararanguye yaranguye en grand quantité so reka rero mbabwira ko turi kumwe kandi nagurira games kwa gatanu niyo tuba twambaye banambaye umweru nawe wambaye iryo bara rindi ni papo iryo bara ni move siyo papo se move ni igifaransa ngira ngo niyo papo ubwo rero ku munsi w'ejo bazanye gahunda ya yira promotion ya weekend ni izina ryo tekinike bavuga ngo ni Friday ni gahunda waba basobanurira kugira amabwire atari mu tekinike yayo ni gahunda ibifite bonus ya 50% ku mafaranga washyizeho ariko kuzamura ni hehe ni kuva ku gihumbi kuzamura kuva ku gihumbi kuzamura ubwo nushyiraho igihumbi bahita kuguha bonus ya 50% ayo mafaranga rero baguhaye akoreshwa ate amafaranga baguhaye uburyo akoreshwa ushobora kuba ushaka wayaguramo iparizo muri weekend ariko umukino ubuze kubettinga n'ubu utari munsi ya rimwe ya odds rimwe n'ibice 70 icyo ni icyambere sibyo ikindi ayo mafaranga niba bayagushyiriye byatangiye no munsi kwa gatanu yego tayaru yatangiye ijoro byatangiye niba bayagushyiriye usasa rero ikintu cya mbere ugomba gukora ni iki ni
avu no munsi kwa gatatu no ku cyumweru kuko umuntu asaza zije amafaranga ahita ava ni promosi irangira ikindi aya amafaranga iyo no kugeza ku 40,000 yego iyo zamwe kugeza ku 40,000 ubwo ndumva kuzamura baro 25% ni 20 none no kugeza kuzamura umuntu wa 20 urukumva ubwo rero amafaranga ngomba gushyira yose kuva ku 10 kuzamura ubwo ndumva ko ni 50% yes ubwo kuri konti yawe amafaranga ushyizeho ha bona bonus cyangwa se aba hajye ubwo mu kinyarwanda navuga ni iki se ni nka inyongera ni inyongera ya 50% mu cyo bita inyongera kabisa muri iyo promotion yitwa Happy Friday Happy Friday namuze mu Super Friday no kugenda na leta Super Friday kubera ko nyine birarenze kuba ushobora gufata amafaranga ukize bagatwa Super Friday bagushyiraho kimwe cy'akabiri nanone urumva ko biri hejuru cyane ubwo rero mugende bikore kabisa uyu munsi ushize mu 40 no guha 50% yayo ni 20 kuri konti yawe tugira 50 ubwo rero ibaze ufashe ikipe imwe tuvuge ari ikipe batanze ya Chelsea irakira na Fulham mu kanya ikipe ya Chelsea ikuye 37 urumva ko itari imwe ntabwo bireba urero ugiye mu makipe azakira muri weekend nk'umukino uzahuza numve nka match ikomeye igiti ikomeye cyane Tottenham na Man City Tottenham nabwo bari 70 Tottenham kandi zatsinda Man City Tottenham kuko shaka kuzatsinda Man City yaje ushaka kugira ukifata ukavuga uti City irakubitwa akoze kwa ugashyira kuri Tottenham 20 kuvuga ati sigara ne ya 40 eh ukituriza 20 ya kubugize ngo urabikizaho ya 40 ugatangira ukakoresha mu yindi Tottenham yarasama igitego vuba bigatumuka Tottenham se urazo kitazatsinda Spurs kandi zabiri mu rugo aga kintu namaze kubona kuri Man City nuko nanyo mbibwira abantu gahita bambwira ngo nicyo kibazo cyanjye abakinyi ifite bashamburiya ni bake ni ba n'abandi bo kuri attack uzi ko KDB natangiye gusa KDB umuntu asiga mufata match karangira Kevin De Bruyne munasiga mufata match karangira ako se mbere byabagaho wabonye ko Kevin De Bruyne tukinjira ahisaba umukinyi w'ukwezi kwa mbere muri Premier League ako nibyo Ama kinyenge rwose bamuse uko bamuvuga kose Marcus Rashford niwe mwataka mwiza umukinyi mwiza w'ukwezi kwa mbere Kevin De Bruyne cyangwa Marcus Rashford niwe singuye se tsinze bitego byinshi natwe nta gitina match ngo tatsindaga mu gitego kuva igikombe cyose cyarangira ayinzo vuze KDB oya bo nyine ndikuvuga ko ba KDB yashyize ku ruhande aba na Mar Arsenal ya Raymond Bukayo haramo Bukayo Saka wenyine Boko saka na gari kuchilia odiga. Kwa nini dhibiti kuna? Kuchilia. Kwa msaani jikombe chini sana mzozo onze. Kwa ya na gari kuvanga jikombe chini sana mzozo. Nuko mbebi gira wana mubije merezi. Daku bizo kuri kumuchi mukula da shaba kuchina championi ni zizi kuli chilia. Muyaga kuri merezi. Na gari. Ari kuri kumu bizo kuri. Harada shana zazi kuvita. Na harada kuri muto. Harada fitimia kama kunyani. Kunyani kama kunyani ni inu muna. Harada zawa chini anforo. Ari koko kedipi no inu mwa nyachina. Uzo kedipi chini tete chile zana wadi bachi. Cyane. Kevin umuntu mucyo kino kuri uya mwanya akina tekereza nabandi. Aratekereza Rodri. Rodri na amabaro nayima ibumoso. Nari magazi buryo. Ndakuri ko ncuba ngende nyaki. Ubwo ngo tekereje nde Rodri. No akitekereza uko. Ni nyakira ndayakira mpindu kire. Nitekereje none nagiye guhita tekereza kuri Harandi. Ni nyaharandi imbere araba yagezeyo koko cyangwa nyihi inyuma ari buze kuyasanga akina n'umutwa. Urumva ibyo bintu umukirikira muri kuri ya mwanya wa Kevin De Bruyne abatekereza abantu none uyu mukuru wakora kwa KDB ahubwo rato twibaza umukinyi twa Hazard Den Hazard Hazard abarwara no Hazard yakanzwe na biriya byana yahuriye byo muri Real uko byamuteye ubwo neza neza umuhungu arabura ese yakira ako biragora buri zone byo zano yari kugendera neza nk'iyo Hazard biriya byana biza amazi imyaka 2 muri Real Madrid yarafatishije afite umwanya we ariko yaraje ahura na Vinicius umwanya umwe na akiba ahura na Sensi maze gutwara zirige ebyiri ahura na Sensi maze gutwara zirige ebyiri zikurikiranye ahura na Fede Valverde noneho we yaje apfundikira so ngaye ngo rero reka mbabwire ko uyu munsi turoza kuganira muri ubu buryo kabisa reka duhere ku kipe ya Musanze FC ejo twavuga tuti umunsi twamenye makuru ku mutoza wayo Adele agomba kugera mu Rwanda nibyo koko yaraye hageze bamwita Ahmed Abdelrahman Ade umunyamisiri umunyamisiri maze giye yese seka mu Rwanda rero agomba gusinya amasezerano y'imyaka amakuru ufite nuko ngo ari 2 n'igice azayirangiza kuva ngo iki gice cya sezo kinga iki dusigaje kongera no n'izindi sezo ebyiri azayirangiza Musanze nta mutozo ugiye urangiza sezo ngo yinjire mu yindi uwo rukoza gashya ni Frank Una hajya ramaze mu gihe kigara gute sezo n'igice
yaraje sigice yaraje kukirangiza uko yabatoje se zishize yaje mu hagati champions yaje simba se nuza Adele ya simba se ninga kuri match ninga kuri match yaje kuba ye numva ngo ni nkaho nka match 30 yarazituje yarazituje 33 zirenga kizemo na za mikare ugashyiramo na za made in Rwanda ubwo rero pasi namutwereke ubwo yarageze kuri airport ubwo baje no kumwakira witwa Ahmed Adel nuri ya uri munsi kirango yes wambaye rinete arakumwe na mugenzi we ubwo birumvikana n'ugomba kumwungiriza abaramo niko bakora mvuga ngo yaje ntago bashaka umuntu zo kumuvangira ubwo rero niwe wageze mu Rwanda yagarutse nyuma yo kuba yaratamenye na gasogi mu minsi ishize agasoza rero igihe kimwe gasogi agomba gutinjira muri Musanze aragarutsemo Musanze ariko arayishobora Musanze arayishobora Musanze maze iminsi ifite n'amahirwe yo kugira abatoza beza cyane bana Seninga no kwenda batamwihanganiye nabona umutoza mwiza kuko urebye nayo marakora Sunrise abona ko ari byo marakora nta kintu atari kuyibwo rero aje gusimbura Frank Una wamaze kuvuga ko nta kugaruka mu Rwanda kandi mutoza kamenya ko umwaka wa 2020 hari muri Gicurasi ubwo hari kwa gatanu nibwo yatandukanye na Musanze ubwo agarutse nyuma y'umwaka y'umwaka nyuma y'umwaka umwe hafi n'igice mu Rwanda yabonye kera uburangiza iri kipe zya zimuvugiye mu myaka 2 n'igice haziri kipe zya zimuvugiye zavugije ariko ngo kubera ibiganiro byiza nagatubutse Trump ari kumena no gukunda igihugu tu aya avuze ati rwose mu Musanze nacyo hantu hari igihugu hari ikindi kintu ushobora kuba yakibonye mu tutaramenya ni iki ni ya Delis ariko baro bikundira bino bihugu biri iki ni cyo wabona wenda hari ukuntu byagenze oya da buri wese ni iki ni iki ni wagira usizi subize se mu iki gihugu kuno ariko baro nabo kuri niki niki bisangayo keretse abakiri insoresore Yesu yarashaje oya ngo ni umurana kandi n'umugabo wibashye wubatse niki niki cyangwa se umugabo ari nka bayise cyangwa se mwarabubatse mwarabubatse kabisa birangiye ebana hari ahantu hari byuba abafite uburyo bitwara cyane ubwo rero zaina ni umujeje ni umujeje nana ko ubwo afite imyaka 33 ari akarokoke bazaza gara sa karokoke cyane agapenga ni akarokoke iyi ngwe ni umujeje naho cyane muto cyane agende rero uri Musanze abanze iyi na gende atoze ingagi nkuru atoze eh ajye kuba korona na ingwe eh cyane ko byibuza eh ari cyavamo ariko harya umwaka washize Musanze yize muri 6 za mbere iri ya 7 6 ah ntabwo polisi ni ari 7 Musanze ari 6 kubera ko hagenze ikipe na Made in Rwanda hagenze ikipe zikwiye muri Made in Rwanda, Made in Rwanda. Ni ya peri have mu aperi na si yose gusa tuzarenye se ari Kigali Kigali se niyo ya gatandatu ubwo havemo aperi na esi Kigali Musanze itinjiramo havemo aperi na esi kuko aperi imwe yitegura imikino nyafurika cyo kimwe na esi hanyuma rero reka mbabwire ko tuve hanga muri football gato twikoze muri volleyball uwitwa Dusenge Wycliffe umwe mu bakinnyi bakina volleyball muri kino kiragano turimo bafite tara yasinye ikipe ya muri Qatar yitwa Ali Wakra Sports Club yari ya muri Qatar hano rero kubira igikombe cyiza eh ni Wycliffe yagiye Wycliffe ni hari yaraturutse yagiye mu kwa 12 avuye muri APR ubwo rero siko kinye rega kina APR yavuye rero yavuye hano mu kwa 12 aragera kina mu pre-season bari barayasoje noneho ubu ngubu rero bavuze bati ubashinyi dufite ubu tugomba gucungiraho ni wowe ni wowe eh bahitamo kubita mu season ya uyu nguyu ni mwishwa wa Gasongo Gasongo. Gasongo waseze. Mama uyu nguyu avukana na Gasongo. Imana. Cyane. Rero amahirwe masa turebe ko byibuze yahagaragara. Akina na kinyi cy'ikipe y'igihugu bari hejuru cyane. Ubwo rero Ali Wakra niyo yagiye. Ikipe yita Ali Wakra Volleyball Club hari mu gihugu cya Qatar. Ubwo rero tumwifurize kurambayo ahirwe masa kabisa rebe ko byibuza nibyo bikombe hano biterura kazamuye darapo n'inyo cyane rwose ubwe ugira ngo se siwe mu munyarwanda babiri basigaye bakigukina hanze niwe nandi na we na Die Era ese ivyo byagenze bite ivyo se nakuzi kwigira muri Amerika biretse ivyo ise bireko aya yaranyanyagi bakimara kumurekura kuri za system atagasahaje Yeye tafuga ati mucira birarura. Eh. Ahita nyanyagira. Dore ngo Wycliffe.
Ni wayi kirifungu uyu mu kipe cyo. Akoze na gasongo. Eh, arasaza kino kabisanga hari no mu kipe cy'igihugu ngo twakinaga icyo bita igikombe cy'Afrika. Yarahari. Hanyuma reka twinjire none muri championnat direct, hanyuma uyu munsi nibwo watangira umunsi wa 18 wa championnat. Urumva ikipe ya Gasogi ikina na Gorilla. Iyo match twayivuze guhera ejo, n'uyu munsi turayivuze. Twayivuze guhera ejo bundi. Tuyivuga ejo n'ubu turayivuze. Gasogi ariko iratsinda. N'ejo tuzayivuga kubera ko bazaba bakinnye. Nako no mucama kirabiri. Umucama cyo turayivuga. N'ejo. N'ejo tuzaga match ibonye promotion kweri. Yego, akenshi buri match ibaye kwa gatanu. Ivuguye cyane. Abantu batangira kuvuga kwa gatatu. Kubitangaza makuru cy'igaragara. Icyo cyane. Hanyuma rero ni imikino iteganyijwe pasa natwerekana no imikino iteganyijwe ijuru yose. Y'umunsi wa 18 wa shampiyona. Umukino w'umunsi. Hari umukino w'umunsi wa Rayon Sports. Kabisa. Ni kipe cy'Uvu. Abanyamuhanga rwose kuko icyumwe muzaba munywa. Imikino yose iteganyijwe rwose. Muze pasa na itwereke tugende tureba umukino ku mukino pasa ne wihaye nako Sergeant niwe hayimuri kujya mbwira nk'ingi baritsinda baritsinda hajya gasoje amazi kwikaraba gasoje yatsinda barayongera ah gasoje na ikiri bukore gikomeye umukino ubanza Gorilla yatsinze gasoje bitego bitatu kuri bibiri n'ubundi rayitsinda byinshi se oya na gasoje ubona nyamuna kama defense y'ibitego byinshi na byinshi biroze kuboneka muri kirayitsi nikora gashya iyo ni match umunsi daringi yo ma eh match zaba 3523 ni 2005 ni 2020 urabizi ko stade ya Muhanga kunitenye Muhanga ni bice ni cyacyo cyo hijya kuzuba cya bitatu na hafi ya VIP gutya 5 veni muri VIP ariko bacha amafaranga menshi baribaza ko njye n'uregira na VIP na VIP hafi none iki za kiri stade rero nubwo wagira amatike 1000 bajyamo zikuza stade rero za escalier zo ejo hano binagaye ubwo escalier zo ejo niyo yigere bakora rwa escalier zo ejo hano dutwikiri bya byatsi abantu bakije ari abantu bajyamo ni abantu bano umubare wabo by'inyuma hejo mu kibuga cyahindi hejo eh bisaba kuregereza abantu kugira ngo bataza kubyigana bigateza ibibazo we ntabwo ikintu kicyo impamvu zo kuregereza abantu nuko ashobora kuza kuba ikibazo wenda cyo kwinjira kwinjira ashobora kuzamo amatsinda agiye atandukanye. So yine match umunsi rero ariko hari match gahunda yose numva muze pasana imuhaye journée yose Gorilla gasoje wavuze ngo gasoje ngomba kubita eh dore ndi match y'umunsi ari Kigali na police ariko police bitewe no kuni hagaze na no murongo ngaze mu championnat yatsindwa eh mu championnat yatsindwa police faze leto kuba mu ajiri yaza byagenze bitewe none se ntuze bakoze ibiki sport Avuzwe bate bibiki ariko urwo bikomeye iyo netsizwa no kwamagana eh igize iyo netsizwa no kwamagana ariko aya Kigali tsindwa gaki gatsinda kenshi ibyo kuvuga ngo gatsindwa gaki ngo gatsinda batsinda no kwamagana iri muri mu Rwanda no kutamanuka ahubwo nuko ntabwo tutabimenye kuko sport ni yati nti yesi yanyu Chabarara Chabarara amazi misa rwa ejo nabonye imyitozo ya Kigali ari gukora ari kugaruka ari imyitozo ba post nzejo nayibonye nijoro nka saa 5 ariko kuri grafike bakoze ya match ariho ni uriho na Jacques Tisenye uri kigaragaza ko ari tayari ari tayari Chabarara hanyuma ira match ari Chabarara no mutega rwose police arakibona ariko ayitsinda amakipe mato reka Chabarara amakipe makuru gatsinda cyeke ari penalty biba gake rwose ahubwo atanga ama assist eh kivuna ngo tugetsinze mu nangere film aragitsinda ariko navuze ko biba gake zivuze ko bitabo biba gake Rutsiro na Mukura Mukura igomba kwimwakura Mukura rahago sinabwiye amakipe atazatsinda nakubwiye Gorilla nkubwira Rutsiro nkubwira na Etincelles nishagiza aho niberi nubwo yabivuze ni kipe y'igihugu cy'u Rwanda kano kanya Etincelles ubu ntacyo ngwazo yibwira Sunrise Police nako apeli apeli atsinda of course ni wini yibunza Sugo rusugo kuri rugo bazaperatsi. Ubwo kugira ibyanjye ndina. Nta byo kujya mu kipe yatuze Kiyovu. Kipe tse cyo bitugo bitatu kuri bibiri. Baba kinyi bose beza ikipe ya Perfite tuzi bari kubanzamo. Kuri match ya Kiyovu. So banje muse ikipe ya Busugo ngo nta kindi gende yo. Ku cyumwe Espoir Bugesera. Numba zari rwose simbizi ndabona. Ariko hano bijyanye no Eric naratsinda match. Yaranganyije yo tanje yo yatangira yaranganyije. Bijyanye no kuno Espoir ishaka kugira. Eh. Bijyanye no kuno Espoir ishaka kuva mu murongo mubi. Murongo mubi. Ishobora no kuno ariko no impamvu match ikomeye. Ne Espoir ishaka kuva mu murongo mubi ariko ne Eric nawe ushaka kwerekana ko nyina akazi kare. Akazi ni kuri Eric ariko ku ikipe nka Bugesera. Itsinzwe na Espoir ntabwo batera amabuye ariko nanone Eric ubwe ntabwo yasinzira mbwira ariko ndacyari muri bya bindi birirwa bavuga
koko nange mbi nange ndabyemeje wenda niyo amacu bizokomerera Marine Rwamagana haje Rwamagana yatsinze match ya mbere ya Marine yatsinze yego ejo bundi yatsinze ya Kigali sikuze Rwamagana ngana yatsinze Marine muri Fazal hari match yindi rero iri gufatwa na publicity ara hasi sinzi niba muze pasinyo ari bibereke kugira ngo tensere ni iyi Netense ni musanze yakire tensere niyo irimo hara hasi rwose murayibona kuko tensere ni ihera gute ejo musanze ku cyumweru izakira tensere aki match nuko imvura ishaka kugona nakuzaje kuyireba imusanze bonuko iki tuzaje mu modoka eh uri gusanga irambeho imusanze uzaje wifubitse sinawe yifite agakote keza k'umugara n'umweru Zaje rukambaye ruko. Eh. Kiri muna kandi kenza kakamo kumaremare. Niko. Eh? Hala situvuga iki? Ubwo mutoza Adrian azaba kuzaba icara areba ikipe yo kwihagaza. Sanze na itensenesha musanze rebye nayo byo nkibyo kwivuga. Eh wowe ni imuro uzahitoza. Musanze rebye nabi yanakubitwa. Deka. Rajab. Kwa Rajab akora Rajab ramwemera kweli. Eh Rajab gere ko nta ngwemera kubera ko tuzireye cyangwa siki. Mwemera kubera ibikorwa yakoze. Cyane. Sera jambo ni igaragaje. Yakoze akazi gukomeye. Imundi tensero asanga buri gihe bari guserera. Ngo ngo ubona azatoza amacu kurikira ngo bamuhaye match byiri. Hanyuma kiyovu na rero. Arambwira ibya kiyovu na rero twavuga. Kiyovu na rero sande ni kurikira mu hasi. Swese wose shuka kuvuga prediction. Ah, kiyovu na rero hari ya Despoir zatsinda. Hariya ni draw. Amakipe yinjije azinjizanya azandaga kubitego. Kwinjiza bizaba ari kwa. Amakipe azanganya kubitego. Wapi na garaza ni Usaru ariko arahanye Usaru yavuga vuba mu kwera turahuye Ajya hese hano ruguru agiye hese Isengeri tukura nika butore y'umweru n'uburu Ari kwiruka se Oya ari kwigenda n'amaguru Ya ariko nyine ubwo bavuye myitozo cyangwa baragiye nimugoroba Ni Despo ni ifite amahirwe yo gutsinda Despo ifite amahirwe yo kuba yatsinda Deyo So ubwo rero nguko kwinjira kuri Leo ni bitatu bitanu veni Amafaranga make cyane rwose Ubwo rero ni guce gahunda zifashe ngo tuzabimenya guhera ku munsi guhera nimugoroba tatangira kumenya izamu zatangiye gukubitwa ku munsi wa 18 wa shampiyona ajya maca yo saa 9 yagora rwo ngo saa 10 n'igice ni saa 9 yabyarangiye so hanyuma rero reka tujye kuri mbere ko turi muri shampiyona zo hanze y'u Rwanda cyangwa sinzi z'abaturanyi reka pasa amazi duhe ubutumwa bwa Intracofid ndetse na Sofarite hanyuma tugaruke mu kanya dukomeza n'abaturanyi Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Light business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyama hoteli na apartment namwe bandi mushaka guhagacira aho mutuye naho mukorera Sofa Light business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguheshishema mu bandi Sofa Light Business ni kukinamba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kakiru n'ujya Itexirwa arebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofa Light Business World of Furniture ya Sofa Light ndetse na Intracofit yingire rero ni ikirungo uhinkoko zawe kugira ngo zitere amagi arimo umuhondo uhagije yego urumva ubwo rero Sofarite bo bakora ni wa furniture eh cyangwa se les meubles ibikoresho byose ameza intebe nziza itanda utubati two mu gikoni ibintu byose ushaka byose hariya wepfa kuba ari ikintu ushaka gukoresha so reka mbabwire ko kandi muri iki kiganiro turi kumwe na RBC bagira ko inzoga atari z'abato by the way Murumva ni buri munsi ya 18 rero uni buganiriza umwana w'umunsi ya 18 ubwira ngo irinde inzoga
niba uganira n'ababyeyi cyangwa barizogira inzoga ntirera kandi niba uganira n'abacuruzi inzoga kugira ngo wigurishe inzoga bato ari no kandi kugira ko nimurenje imyaka 18 kabumwe inzoga uzimwe mu rugero biba byiza banazireka kumwe inzoga uri munsi imyaka 18 byemewe mu Rwanda guhi inzoga uri munsi imyaka 18 bihanwa n'itegeko no kandi gucuruza inzoga ku batari imyaka 18 bihanwa n'itegeko n'amategeko abahana itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha inzoga bato kandi ari n'itegeko ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga itabi n'ibyo byose byangiza ubuzima no kandi ari n'itegeko ribuza abantu gusindira mu ruhame tayikore buzana gusindura mu ruhame rategeko abantu benshi ni bari kuri ntibajya bagacira ariko benshi ba ryabagonga eh ryabagonga gusindura mu ruhame eh abandi babura sinduka twara nkanzwe ubona no gusindura mu ruhame so gahora reka tujye muri championnat y'u Burundi naho bari kumisa 18 Burundi turagendana uno munsi bwara umukino umwe wanyine eh munsi afite naho afite match turagendana katikati ara umukino umwe ako n'abatera nkunga bamashaka n'ibyo n'ibyo dufite match zinga eshatu natwe ni imwe uyu munsi kwa dufite zinga ejo ejo hari dufite police sigari eshatu eh aba bafite hano no ku munsi kurya zabe rukinzo iracya top junior ku stade runani kuri wa gatandatu evandredi kuno munsi ni vendredi yes vendredi uyu munsi saa 9 hanyuma buja gatandatu buja city na tigre noir Atletico ni oyiri yakire Vitaro saa 7. Ikipe zigira tuzina twa. Olympique Star maze ni Gifaransa. Olympique Star yakire Flambeau du Centre. Musonga ati yakire le message ngozi. Hanyuma kuri uwo gatatu kandi nibwo Edimanche nibwo Dynamique izakira Magara. Egeri Noir yakire Bumamuru ya mbere. Kayanze yakire Inter Star kuri stade Gatwara. Ga ikipe Bumamuru ni yaracyari ya mbere nta kibazo ifite Bumamuru ni yaracyari ya eh cyane rwose ajye Bumamuru ni mushasira eh shasira ubwo nabonye ngo yari muri Kenya ikipe ya Sofapaka Ataska ni iramushaka cyane agiye kuganira nayo ari se ko atagenda ari se hari nta n'umuntu uzahara nzana herere rwose Bumamuru iracyayoboye amanota inganya na Vitaro n'uzi tugomba kugenda tugeza abantu iminsi mu baturanye nabo kuno eh cyane cyane ko nabonye n'abaturanyi arije ni ikipe zivumba ugasanga bari kwibaza ati ikipe yaje ite n'ubu Vitaro yarazutse imeze neza meze neza cyane yafashe umwanya za musombe za musaje ariko urumva nyine n'abaturanyi b'abaturanyi babari no muri iki gihugu agomba kumenya amakipe yawe imeze agomba kumenya amakipe yawe ko afite amakipe bafana anambwiye ko bura bikunda basket cyane eh cyane ngo bakunda basket ko kunara football n'ese uruzi ko umutoza wacu wa Je Sport ari umushimwa nta eh abyo uruzi cyane Uri amtoza? Eh. Eh, nasi sene sana gomba kugira. Eh. None se. Kontra namwe kabisa. Eh. Hanyuma se. Nina se mwenye we Jean Butoy. Toy ni presida? Ni presida. Eh. Uri aka umutoza. Umutoza. Uri ya mugabo rega, uri amugabo ni international buri. Uri ya mugabo yabaye mu defenseur mu wingo ukomeye cyane mu Burundi. Ana kinye equipe nationale. Uri muri sport y'u Burundi. Uje ukavuga ati njewe nziranye na Desire atunga imana Desire atunga imana nyo zina se rubwa mbere yumvishe wahera nka hera wahera nk'imuhanga bo kwakira ukazageza nka za bumbogo ukiri kuvuga kubera de yayo ni wari president wa nyimpugo kitwakitanga Je Sport y'u Burundi akora no kuri radio ya y'igihugu Desire ya kungura ko hari radio ni nuze ni Voice of Africa akora Voice of America ni akora eh ariko nyine ari mu rwa ari mu byaga bigari geza Uganda geza Tanzania gucyo ni iki niki hari kiri nyamakuru yandikira iki gifaransa cyo muri Senegal cyane iki gifaransa ni cy'abanya Senegal ariko kiba mu Faransa amakuru rero yishaka amakuru yo mu Rwanda mu gifaransa direct ahita agira uhitureba ku mastatiye n'ahantu aba yipostinze tubibona cyane so nka gukoreka tujye muri gihugu cya Tanzania bari gukina umunsi wa 22 nubwo baratumbagiye bo baranyanyagiye baragiye ku munsi wa 22 ngo ara buri minsi ariko afite amakipe 10 ajya na amakipe angahe 18 16 18 18 ngo bazakina match 36 ngaho ari match 10 ni shampiyona rutonde rwa shampiyona y'Uburundi yes fixtures za Tanzania nizo ngizo rero round ya 22 Tanzania Prisons irakira Mutibo Sugar mu kanya saa 9 Simba Medica garongera guhura na Singida Big Stars Samoye eh Bruno Gomez eba ntago ashobora kuri igitego ni match bera bari sa 12 za Kigali kuko badusiga sa ni match ikomeye cyane ku munsi wejo Young Africans zakinana na Mungo sa 12 iyi makuri match ya Young Africans ifite nuko
witwa Harida Uco uyu ni umugandi kina gatimu kibuga urabizi ko baje gukina mapinduzi abakinyi bakomeye barabwiye ati mutaye mujye ku bitaye nakibaza agarutse Rode Kasaje ambere yakoze isavunika yego ubu rero yagarutse tayari kaze nabonye avuga ko iyi match ashaka kuyikina kabisa meze fresh sana ngo ku musubije no card dodo majiza yakirazamo mu match ubwo match arimo amakipe ari muri big 4 ubwo ni Simba na Singida yangana na Mungo dodo majiza azamo izindi zindi za rufuti mina KMC ku itariki ku cyumweru tangwa ku cyumweru polisi na Kagera nabwo ni ku cyumweru yangi zakinejo yangani ku munsi wejo saa 12 nabwo yangana Simba na Mungo wapi ah twebwe ya penalty yacu dukaza cyane urambikana nubwo ngo nuko impamvu na yanga azamu bazakina umunsi umwe imwe zakina saa moya Dar es Salaam indi zabagiye idodoma eh no ntago izakira izakina imacu ivuyemo izakina saa izakina ingi ivuyemo saa moya n'igice saa moya n'igice eh ntago bajye bahuza nyine imacu ngo kubera ko bose babazi muzerekana abashanga abantu bazirebe witonze uvuga ati ni Simba yakinye wende bagiye kandi ikindi kiza cyane ntago bavuga ngo gahunda yahindutse oya kino no mwizi macho ni wende tube nka rufu shooting na KMC nazo barazi recording none zingi zose zavuyemo bagahita bazishyiraho wow eh so ni shampiyona ya Tanzania ya gatanu muri Afrika ni ya gatanu bakuzwe ikabiye 39 ku isi yowe eh wangira ho tudu Spasa kabere ko kantu kerekana urutonde rw'amashampiyona. Azuba se urumva twese urumva twa amanota tuyafite. Dringa. Strongest league in Africa 2022. Misiri ni ya 13. Misiri ya 13 ku isi. Algeria ni ya kabiri ubwo Misiri ni ya mbere muri Afrika ikaba 13 ku isi. Algeria ni ya kabiri muri Afrika ikaba 22 ku isi. Maroc ni ya gatatu muri Afrika ikaba 22. Tanzania na South Africa. Tanzania yashitse sisa South Africa isiga Angola isiga Tunisia Nigeria Zambia ngo zagana sinzivuze zagana zirimo za Cote d'Ivoire za Cote d'Ivoire nizirimo za Cameroon ishwi ishwi yewe na za Cameroon na za za Senegal harimo barabahuko harimo barabugusa eh ariko Afrika ibi Tanzania cyo kuri Afrika ifa mu ari mikino bintu Afrika ifa no kureba amanota reba umwanya iriho ya Tanzania ku isi 39 mu gihe South Africa ikitaba kabiri No, Shampiyona mbere ni y'Abongereza kabiri Espagne La Liga Ugerimani kuko ni ibintu gusoma mu Giswahili Ugerimani n'Abadage Italia Abataliyani n'Abafaransa ni gushya bakurikiranye Premier League La Liga Serie Bundesliga Bundesliga Serie Italian Serie A na Ligue 1 ubwo y'Abafaransa ari ku mwanya wa gatatu ubwo za zino shampiyona y'Abongereza irimo yarabaza ugindi itarimo Premier indi tarimo zirazo muri Premier La Liga ari ko yite muri Portugal za Portugal ni zirimo Abrusia ni barimo bana bo kubita inkoni nyinshi cyane Barani yo tago ni Barani Africa League 5 bora ni Misiri ni zingi twavugaga Misiri ariko Brazil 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 zirimo muri Africa kusini muri America kusini America kusini muri Asia Barani Asia League 5 bora ni Korea kusini ubwo ni muri Asia Korea Majepfo Uruta za zanuz za Saudi Arabia. Ye Saudi Arabia ya gatatu. Japan ni ya kabiri, Saudi Arabia ni ya gatatu. Uzbekistan ni ya kane. Akuzikuba ya gatatu. Iran ni ya gatanu. Kera besa zite ya gatatu kwera Kristo. Bira bitransferi bajye bakora. Kwera Kristo. Noneho muri America Kusini League 5 ya Bora ni Brazil, America Kusini na America Majepfo. Ni Brazil, Argentina. Eh? Brazil kwanya kanga yikwiza. Cyangwa bishye. Ntabwo bigaragaje ha. Urumva? A Brazil ni ndahubwo si Brazil kari ya mbere ku isi. Katika rudi yari yokwekwa hadharani January 19 kupita tovuti ya mtano huyo ligi tano bora duniani. Tako Brazil. Brazil ni ya mbere ku isi. Wengine ni ya mbere singido. Ku isi Brazil. Brazil ni ya mbere. Ubwo ndiye ku kabiri. Espagne ya gatatu, kane Ugerimani ubwo no Budage, Itali, Ufaransa, Ureno. Ako Brazil. Ako Brazil akiba rwose bose bakina na Paraguay. Bakiba rwose bose bose bakina muri Premier League. Ndeka mubwire abakinyi babo bose bose tubona muri tubona babaje muri Brazil muri zino shampiyona zikomeye ku mugabane wa Burayi. Baba turutse muri Brazil na kuvuga ngo umukinyi akuriye mu Academy runaka. Ni cyane. Na Ronaldinho turutse muri Flamengo. Ni cyane. Noneho reba ngo byashoboka.
America kaskazini ligi tano bora ni Mexico, Honduras, Costa Rica, Guatemala na Marekani. Ano USA na ilimu? Nde? USA. Kabana wako bitu. Oceania. Kwa wabili. Ni bibo. Oceania, Oceania ligi tano bora ni New Zealand, Tahiti, New Caledonia, Fiji, na visiwa vya Salomon. Visiwa vya Salomon, vya Solomon ni birwa nyene vya Salomon. Ugonye ni championnat Brazil ni yambiri kwisi. Eh. Abongereza bakaza birukanka cyane. The way championnat Brazil va kuri hejo. Eh. Ni utinyira rero. Rwose. Ingi twa twivurugutamo ngo dufite ngo amahanga marigi. Bande mufite marigi. Eh? Rwanda Premier League. Yes, uyu munsi rero muri gahunda ya tsinda pe mafitiye gahunda imeze neza cyane uyu munsi modoka iratanga. Sikwa gatanu uyu munsi modoka iratanga. Eh, modoka karindwi. Twahereye kwa mbere tubwira gatanu ari minsi nini. None dore umunsi wageze. Umunsi wageze. Umunsi modoka iratanga. Ese havuzwe n'iki gutanga? Uyu munsi modoka karindwi ibonye nyirayo. Uyu munsi modoka ya karindwi iratangwa. Hawe sana guzi mutaramu. Reka maze mubwire gahunda ya muze ya Saint Valentin mbona kubwira imodoka ubundi. Ubwire gahunda ya Saint Valentin ku itariki 14. Uyu munsi abantu bose bategereje ikintu cyitwa Saint Valentin. 16 abakunzi muri akosha umva nkubwire. Nubwo umukunzi wawe yaba yaravuze ngo ntituzatemberana cyangwa dusohokane. Ni yana kujya Dubai. Azarabera bishakire. Uyu munsi aho ufite inzozi uvuga uti mana ni ryari sheri wanjye nzamuriza indege. Koko mana yanjye. Eh bizagenda. Akagenda muraza mu cyumba ashaka kiza Sheraton hari yakatika. No kugura akantu ka miliyoni yumva cyane. Cyane. Wowe nta kindi usobanura uyu munsi muvandimwe kugira ngo wikureho icyo gisuzuguriro. Kanda kanyenyeri gatanu gatandatu icyenda urwego. Kugira ngo utagire umukunzi ugusuzugura. Abandi babajyanana noneho ni dufa no urahitamo ku 9 urasanga handitse Valentine's Day urahita urumva ukabye inzozi zawe direct uyu munsi rero ukanza kanyere gatanu gatatu cyane urwego ugahitamo 9 handitse Valentine's Day ibyo byose bita birangira kuko urya abanyamahirwe bazatsindira amatike 10 y'indege yo gutembera i Dubai ku bantu batanu baherekejwe couple ni couple eshanu z'abantu 5 batanu baherekejwe ni couple n'umugore n'umusore ni ninkumi cyakubyeneza na miliyoni imwe bango izayo matike niwe uzababonye iyo tike uzafite na miliyoni imwe yo guhaha hari kandi kwishyurirwa service zose bivuze ngo harimo hotel Sheraton amafunguro gutemberezwa ahantu hatandukanye Dubai n'izindi service mu gihe cy'iminsi 3 yose iminsi 3 tsinda pe gufashe mu biganza ibi bihembo abazabwa izo serivisi zose rero barahamagara tariki 16 uku kwezi imodoka ya Hyundai Tucson izatsindirwa tariki 16 Gashyantare iyi modoka izareba irareba special Valentine gusa imodoka bazatanga izatanga tariki 16 ni ya Valentine gusa rubanga abantu bazajya i Dubai harimo umuzasiga i Kigali imodoka ye tubyumvikana neza ujyana umukunzi Dubai uramusubiza kuri Hyundai ya miliyoni 20 na katikati Kigali mu jini apo subongo ni butara nakora ubukwe n'uzi ngo se ubuko tsinda pe ntibugukore reka bivuga gutyo ubuko tsinda pe rabugukore Mama izindi modoka izindi modoka za tracking imaze gutambiza ukuru Dubai kuza 14 amwe amakupra tano yemo ane azatera Baza ta televi direct. No kuvuga uzahita ubibona rwose. Mu bantu bazaje Dubai. Tuvuga ngo nabane 10 nyine couple desade. Harimo ngo azabasize ngo bahawe imodoka hano kuri 16. Tuvuga ngo uzaje Dubai bakorebira byose ariko wasize imodoka hano Kigali. Urumva ibyo bintu ko ari special? Bya bintu ngo ni cyane special barante. Hanyuma nibindi bihembo bitandukanye bizatangwa. Ubwo rero uretse muri special barante kandi muri tombore sangu yatsinda pe na naho imvura y'ibihembo iracyari yose muri aka kanya rero ukanze kanya gatatu gatatu cyane urwego urumva ugakurikiza amabwiriza wahita winjira mu banyamahirwe bazatsindira ibihembo kwa gatandatu ejo ejo azatangwa iki niba ugiye uyu munsi ukanze kanya gatatu gatatu cyane urwego uyu munsi ugahitamo aho ushaka gutsindira ejo azatangwa miliyoni imwe ya minerva hatangwa miliyoni imwe ya buri munsi hatangwa smart tv irimo n'ibikoresho byayo byose birimo na bluetooth speakers hatangwa n'amagare atanu y'abanyonzi hanyuma yo kuri wa gatanu harera imana karikita w'imusanze arashyikirizwa imodoka yatsindiye byumwe nakubwiraga nyine ruvuga ngo iyi ngiyi ya Valentine izatangwa 16 noneho harera imana karikita
wamwe twatangaje ubushize arihabwe umunsi rayiva mu birori njye kataraboneka njye narakomeza nk'ikina nk'ijyana n'umukunzi Dubai birabera hari akakiru kabisa kuri RBA ariko biraza ko biri live kati kati hano tugisohoka ubwo harori mu 15 kuri abo bifuza gutunga imodoka habura iminsi ibiri gusa ngo ya 7 ibone nyirayo kanda kanyari gatara gatatu cyane urwego niyo buryo bwa gufasha kwinjira mu bifuza kuyatanira ntabundi ukukinira ibihembo bisanzwe ukanakira ibihembo bya special valentine ni kugira amahirwe kwinjira yo kwinjiza muri tombola itoza buri munsi special valentine Abatsinze bahamagarwa buri munsi saa moya kuri RTV Magic FM kigacha no 2 Magic Sport TV na BTN TV muri weekend bikorwa saa 11 imigizi ni saa moya nimero ihamagara abanyamahirwe ni kangahe 0792 800 hanyuma ku bindi bisobanuro 0788 2400 asante sana kabisa ngayo nguko hamwe na gahunda ya promosiyo ya tsinda pe mana gahunda ya promosiyo ya tsinda pe ibintu rero bikaba bimeze neza cyane hamwe na promosiyo ya tsinda pe abantu bazajya Dubai harimo couple mizagenda ikagaruka inaryoshye ndavuga ngo bazagenda imodoka izabasiga kuri airport yabo bayasiga bazayifate bagarutse imodoka yabo iyo izabajyanza ageze mu rugo ba parking ubundi bahita bagiye izongera kubafata hanyuma reka tujye mu kino ya cani Serije mu kino ya cani rero guhera saa tatu katikati umuntu adapropoje ngo yace bakayitwihera se ni bishoboka ndabye igihugu muri no inspection yatangiye baje ubundi yakuyemo stade ba stade impamvu ngo naje kumenya impamvu ngo batari classifier nuko muri inspection iheruka yari yo kwakira imikino ya chance cyaje dukina na Ethiopia iriya rero yabaye mu kwa gatandatu ngo niyo mu kwa gatandatu rero ngo indi ni imikino ngo umunsi wa gatatu wa kane wa AFCON qualifiers yo kujya muri iri rero kwa kimikino ya cyane ntabwo barongera bayisuzuma uyu munsi Ferugafa iri gufata amashusho ikora highlights zo kohereza muri CAF kugira ngo barebe noneho iyi stade iri kuri standard si ngo highlights zibigaragaza neza bizaba bigaragaza cyane DPS nabo rihari ya katikati ubwo rero umukino wa finale za Nigeria ariko afite umukino zaba ku munsi wejo finale ukipe ya Senegal tari cyane Senegal na Algeria fana Senegal no vale yatsind nakundi araba impamvu n'abana bato bafite umupira wihuta kubi hanyuma rero reka nkubwire ko mbere yuko dukomeza tujye ku ngingo ebyiri za nyuma reka tuvuge ubutumwa bwa Rwanda Forum ndetse na Nziza View Guest House hanyuma tugaruke mu kanya tugana ku mugabane w'i Burayi kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Yoho! Wow, urunuro rwanje. Merci. Uskuna nayibonye. Kwagiye, nindi ugiye gutsinda gatya Bruce Melody hamwe na Shadibu. Nindi ugiye gutsinda ese ni Yoho cyangwa ni Shadi. Haya. Abirabaye, aratsinda. Uwijikwa! Tindiri bihembo bidasanzwe na Gorilla Games! Jakuri, playgorillagames.com Changu kanda kanyanyeri, umunane kenu kumunanu rwego! You bet it's fun! Iandikisha ukoresheje promo code BTN TV Utsindire bonus yo gutega! Rero ni gutyo gahunda zifashe Hoja aduhaye Muzi nziza view guest house ntabwo tumubonye Nziza view guest house tumubonye None nige ukomantaho Nziza view guest house se ageze ngo mu minsi bwo na separate si separate amakupe nabo bafite gahunda amakupe abiri ya mbere
hazaba sho hari amakupe abiri ya mbere azaba sa neza nyine kurusha abandi azaba ibihembo mu gihe kandi amakuple atana za booking mbere azaba ari promotion ningi ningi bana hanili amatara akabarubgatsi bango hazaba special valentine amakuple hazaba kirori kumple izazambaye neza azazihemba iki ibihembo biteganyijwe nago barabitubwira ariko zizahemba zizahemba hanyuma uyu munsi hanyuma atanu ya mbere yandikishije discount 20% ibi bijyanye na massage ni kiniki ndano no rero ngiyo sasa ngiyo happy valentine's day ngiyo kabisa kugira ati nimba ushaka free glass of wine hari zatangwe ndano promotion zahabwa abantu abakunda ntari yakatikati ngo rero ntuzahabure ubwo se uzahabura yes nyanzajyana umuntu kabisa ziza view guest house kabisa hariya ku gisozi ndaza kukwereka umuntu harangira ariko nk'umuntu utahaza nk'umuntu ushaka dore nazo guhamagaraho byakomeye kuma reservation ni kinini email yabo ni reservation at ziza view guest house akadomo ko hari ari ijuru rya primaire najya nibukuntu gitwa hano ku gisozi urenze mu gakiriro neza sa papa se apapeki ni bara papeki na papeki apapeki apapeki urayizi yego hari ya rero neza imbere ya papeki urukumva uraza uhita neza ukimara kujya imbere ya papeki urahita uzamuka uvuye tuvuga uri kuva ku gisozi cyangwa tuvuga mu ikorosi uri kuva hano kuba divi uri kuva kuba divi hano mu ikorosi uvuye ku gisozi ku rwibutso zamuka rero urano urenze mu gakiriro yego uri kuzamuka kwa papeki uri kwabona ni buryo yego ibu ni iburyo No, this is a view guest house. It is Mosso. Okay. Urana ko hari akadodani bahita bagiraho. Akadodani uratanga uwo gitambika neza ibu Mosso. Uwo twabona ni cyapa kinini cyane cyo this is a view guest house. Yes, ngaye nguko rero mugere yo kabisa weekend yanageze mugere mu mfata ako kunywa naho kurya kabisa n'ugere neza cyane. Na hano heza cyane uzimbyumba byawo. Hari byumba byiza cyane. Uraryama ukavimvira. Hari byumba byiza cyane aga telefone wabahamagara reception. Hanyuma rero free wifi akayikira kabakara. Abonoma. Ubaje ushaka kureba. Match zose ushaka kureba. Yabe basket ya football Brazil. Hanyuma tuyo ni championnat y'Abongereza uyu munsi baratangira umunsi wa 22 ikipe ya Chelsea na Fulham. Chelsea la hivana. Umukino ukomeye. A Chelsea yikuranye. Chelsea ifite ba Mundrik na ba uzwa na Felix arabaje Jo. Ku munsi wa championnat zakomeza Brighton. Asubwo guhana atakandi. Arabaje Jo na Felix na Mundrik na. Kai Havertz. Akare kuri asimwe. Byihore. Ku munsi wa mukino zakomeza Brighton yakira Bournemouth hanyuma. Umuntu wese akira uno Fernandez na warahari. None zenzo se nabwo hari. Hanyuma Brentford na Southampton saa 11 n'ubundi kuri yo saa kandi ikipe ya Aston Villa zakumwe na Leicester saa 8 n'igice ikipe ya Everton zakina na Arsenal. Manchester United na Crystal Palace. Macho gucho Jesus gute ataragaruka. Yeah, ndabona bavuga ngo ushobora kwigaragaza saa 11 Manchester United na Crystal Palace, Wolves na Liverpool saa 11, Newcastle na West Ham saa 8 n'igice, ku cyumwe Tottenham na Man City saa 11 n'igice, Nottingham Forest na Leeds saa 10. Akuzukuna ni match nyinshi. Izi ni match tuzagaruka ku munsi w'ejo kubera ko tuzafite icyo bita Premier League review. Urutonde ngo rwose Arsenal ikomeze mu byinshi ufite amatora 5. Man City 55 Newcastle 39 iranganya na Man U ikafite na 3 Arsenal ifite n'umukino w'ikirara hanyuma Rafael Varane yavuze ati imyaka 29 sinishoboreye aranyanyagira aravuga ati singiye gupfira mu kibuga ntabwo kuri 29 umuntu asezera kuko yavuze ati Jesse singiye kuzaga mu muriro ikipe aho twakiraga bose baragiye asigaye umwuka muri abantu nibashaka Didier Deschamps bumva bari ndigendeye yatangiye avuga ati giye nyamara yo Brassard narayambara ageze aravuga ati regareka Uzuko Brasile uzo kwihanuza bare hambaba. Urero Varane ngo uri kunyaka 29 yinjiye muri equipe senior cyangwa equipe muri Bufaransa 2013 nyuma y'imyaka 5 atwara igikombe cy'isi cyabere mu Rusiya ari kumwe n'uri naba tandukanye n'umubamba pe nabandi n'abakarubwe. Ni imyaka 10 ari gihe. Aravuze ati si juwi kabisa. Yakinaga na umutiti cyo gihe. Eh cyane. Hanyuma rero akamubwira ko muri NBA barayi bakeneye ariko habaye magashya. Golden State Warriors yakubiswe na Denver Nuggets. During the year 1938. Defense mata 18. 17. 17 yes, 17. New York Knicks yatsinze Miami Heat 103-108. Indiana Pacers itsindwa na Los Angeles Lakers 112-111. Difference ino tarimwe. Ikipe ya Milwaukee Bucks yaba Antetokounmpo yatsinze Los Angeles Clippers nta nkuru 106-105.
Ikipe ya Cleveland Cavaliers yihanije Memphis Grizzlies 128-113. Ari na ikipe ya Chicago Bulls yatsindaga Charlotte Hornets 118-98. Denver Nuggets yatsibuye nyine Golden State Warriors 138-117. Nkubwira ko muri ikipe yako bise koko cyane yayihanije, nkubwira ko muri tsinda pe rwose muri Saint Valentin mwatekerejweho mugiye guhabwa isi. Uyu munsi aratanga imodoka kwanza mbere ko tujya muri Saint Valentin. Hari Imana Calix arayibona. Calix n'umunsi arabona imodoka. Mukana bigiye gutangira gucaho hano. Hanyuma arabagomba kujya Dubai. Arabagomba kujya Dubai. Uyu munsi niba ufite sheri wawe mufi mwayabuze ukuntu mwigenza ngo mugiye Dubai. Yirwa nabi gusa ngo kati kati warabuze ifaranga. Basi njyana za. Kanda kanyaye gatatu gatatu cyane urwego. Uje muri uje ku 9 urajya ku 9 Special Valentine uhitemo ibihembo bitandukanye. Noneho muri iyo bari bari imodoka izahabwa umunyamahirwe muri bagiye ku 9 kuri Valentine. Iyo modoka muri couple eshanu zizajya Dubai nawe uzaburi muzazi uzayisiga mu bantu muri couple eshanu zizajya Dubai ngo muhungu n'umuntu ukagwa bana ni 10 ati 10 bakazishyirwa ibintu byose baravuga na miliyoni yo gushopping. No kuvuga mwe muzajya ni modoka muyisize Kigali muzavimvira mu mugarutse barabihawe koko akuguze kugenda ukishimana n'umukunzi n'ibindi bihembo bindi ndimo rero nishimanye mwa imodoka iparitse katikati uraje n'ese wica no modoka nki ubwo rero kandi uyu musaka nyenyeri kugira ngo akane tuvugana rusasa nyuma yo kugira ko ibyo ngibyo bizatangwa uyu munsi kandi akanyeri gatatu gatatu kino rwego ujye mu nyamahirwe bazabona ibihembo bizatangwa ejo kwa gatandatu ejo azatangwa miliyoni ya Minerva hatangwa Smart TV hatangwa miliyoni itangwa buri munsi atangwa smartphone n'amagara 5 y'abanyonga. Uyu munsi rero hari Imana Calix saa 8 arabatangiye kubona imodoka. Imodoka ye rwose arabayicayemo. Ubu nifuza gutuma imodoka hari buri minsi ibiri gusa ngo ya 7 ibone nyirayo. Urumva? Kanda akanyenyeri gatanu gatatu cyane urwego nibwo buryo bwonye ngo agufashe kwinjira wifuza kuyihatanira. Ubwo rero Special Valentine iyo ugiyemo ukajya no mu bundi buryo busanzwe ufite amahirwe yo gutsindira ibihembo bibiri. Ubwo rero mu kanya Samoya kuri ara TV Magic FM KC2 Magic Sport TV na BT. Hari umuntu ufite amahirwe kwatsa indembo ebyiri, ariko hari ufite amahirwe kwatsa indembo bitatu. Bitewe na usiyo agiye ahitamo. Kuko oya kuko umuntu ahisemo abantu bake yindi. Ushobora gukina ku modoka. Ari ugomba gutwara imodoka. Urukumva nuzana n'iyo couple, iyo couple izatwara imodoka izanajya hanze. Izanajya Dubai. Kujya n'ikindi gihembo kimwe ufite amahirwe yo gutwara muri ibi ngibi n'ubundi bisanzwe. Hanyuma rero nimero ihamagara abanyamahirwe ni 0792 445. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788-1241. Reka dusige mu butumwa bwa nde bwa nziza View Guest House ndetse na matera Dodoma Sports Zone nagaruka nawe ku munsi w'ejo guhera saa 3 kugeza saa 5 mu yindi minsi isanzwe ikiganiro cyangira saa 7 kugeza ku isaha y'isaa 8. Imana ibarinde. Serge wakoze cyane. Yego nakoze cyane. Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga ahandi aho uba witegeye umurwa mukuru Kigali. Muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byaba ibyo kunywa ndetse n'ibyo kurya.